uko wakumva radio nta ekuteri ukoresheje. Hari ukuntu usanga nyine utunze nka telefone ugasanga kugira ngo wumve radio ugasanga bigusaba kugira ngo ushyiremo ekuteri. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo wakumva radio nta ekuteri ukoresheje kandi kuri smartphone. Uyu munsi nibyo ngiye kukwereka. Noneho igitangaje ni radio z'isi yose. Kano kantu noneho umva aka kantu noneho nabazaniye noneho ni insazi. Ni radio z'isi yose. Haba radio muri Amerika, haba iyo muri igihugu cyari cyo cyose wowe upfa kuba icyo gihugu kizi. Hano nakuzaniye uburyo wabasha kumva radio mu gihugu cyari cyo cyose, haba mu Rwanda, haba hehe, ahantu hose. Mbese bipfa kuba radio iri muri icyo gihugu cyase radio mbega ni radio zose ziri kwisi. Mbere kugira ngo dutangire kanda subscribe ukande like hanyuma unyandikiraho muri comment icyo nzagukoreraho ubutaha. Reka dutangire. Nkuko maze kubibabwira rero tugiye kureba uburyo wakumva radio nta ekuteri ukoresheje. Mbega nyine hari abantu benshi ubusanga batunze ama telefone ariko ugasanga kugira ngo yumve radio ugasanga nyine bimusaba ngo ngocomekemo ekuteri. Urugero nkanjye ngiye ntunze nk'ifone ntunze binsaba kumva radio nkoresheje ekuteri. Nta kindi rero uratangira uza hano kuri Play Store. Nyese ndakeka nta muntu udafite application ya Play Store. Hanyuma nurangiza ushakishe ino radio, urashaka ino application bita Radio Garden. Ikuvuga ngo iyi application haba kuri App Store, haba mbega ahantu hose no mu mashini hose nta hantu iyi application utayibona. Uraza wandike Radio Garden gutya, hanyuma numara kwandika gutya urabibona. Dore ngiyi uyikandeho, numara kuyikandaho uraza uyinstall. Dore ni iyi application, ni iyi ukicyandika muri no jambo Radio Garden, application izaza ni iyi ngiyi, izaza ku mwanya wa mbere abari uza downloading. Dore ifite karakadogo, uzaza ukanda hara kuri install. Hanyuma numara gukanda kuri install utegerezemo gatoya, uzategerezamo gatoya yiyinstall. Ifite utu megabyte duke, nta nubwo ari megabyte nyinshi, ifite megabyte nyinshi guys. Iyi trick ngiye kubereka ni ya danger ndabizi muzashimira. Iyi trick ngiye kukwereka nigufasha ugaruka unyandikira muri comment umbwire kabisa asante. Unshimire nyine nk'umuntu ubukweretse akantu nyine k'ubwenge. Nkuko nakomeje kugenda mbibabwira iyi nuze iyi channel yacu ni ibintu by'ubwenge gusa. Mbega bya bintu nyine utari wabona handi. Noneho numara gukanda open winjiye muri application, hano barakubwira ngo please play to start Radio Garden. Nyine barakubwira ngo hano ngukande hano ahangaha kugira ngo dutangire mbega muri make. Urabibona noneho tukihakanda urabona reba radio z'isi zose. None bitewe nuko turi muri Kigali dore bahise batuzana sasa kuri radio twegereye hano muri Kigali. Urayibona bahise batuzana kuri radio twegereye, urayibona kabisa sari bayituzana. Ukuvuga ngo hano noneho ikintu kiri kuba hano tugiye gucuranga sasa, reba urabona hano ahangaha ni radio zo iyi ngiyi ngo ni Mbarara ubanza ari muri Uganda I think. Urazibona, urabona za radio Huye, urabona radio Bujumbura, urazibona. Aya ni amaradio yose gutya ndi kuyikandaho iri gute ayiplaying. Urabona yino ni radio y'ingoma gutya ndi gukandaho mbega nyine ndi kuzengurusa gatoki nkajyana kuri radio nshaka. Tuno tuntu uri kubonamo utu tuntu tw'ubururu, utu twose utu tuntu tw'icyatsi, twose na amaradi. Tuno twose uri kubona na amaradi. Urabona para yugashyizeho kagahita kaba umweru, iyo radio uyicuranze. Hano nuko nagiye numva amaradi menshi nagiye ncuranga, nagiye numva hariho indirimbo, nagiye numva hariho indirimbo kandi hano kuri YouTube baduha ama copyright. Gusa nawe ugiyeho nyine ucekinge, ugiye urebe. Ndabizi kuragaruka hano uri kuvuga respect kabisa, uragaruka uri kuvuga hano asante sana kabisa. Mbere nyine mbega aka kantu nakubwenge bya danger. Reba nkanga kuri aka karwa sinzi ngo ni hehe, urakabona aka karwa, urakabona. Urabona hano ducuranga radio yaho, akabona nyine nzengurukije umubumbe mpita nkagwaho nyine. Urakabona hano radio yose kazendaje nkwerekina radio zo mu Rwanda zose. Urabona dore ahangaha na ahandi, uyu ushaka unarazoominga ukareba n'uwo mujyi radio iri kuvugiramo. Ndashye kuri kubibona neza cyane. Urabona hano hose haba hari tuno tuntu tw'icyatsi twose, utu twose aba ari amaradio. Nagiye numva amaradio menshi bashyiraho indirimbo, niyo mpamvu nanze kuziplayinga hano. Ariko Radio Rwanda ndagenda mbumvishamo ibyo nagiye ndikodinga kuri Radio Rwanda. Nyine nibwo muremera ko
nibwo muremera ko bino bintu bikora kuko kuri Radio Rwanda ho naje gusanga hari ibintu by'ibiganiro kandi ibiganiro nyine urumva ntabwo baba barabigeza hano kuri YouTube ntabwo baduhana mbega muri make urabona uze singi umubombe imigabane yose haba i Burayi haba hehe haba muri Afrika haba igihugu cyose radio yacyo ubasha kuyumva kandi uyifata neza nta bintu byo gusamira nta bintu byo gusarara ngo nuko nta ikuterimo cyangwa urabona ino radio ngo niyo muri Rusaka urayibona iyi radio niyo muri Rusaka turi gucuranga so ubibona urabona ko kino mbega nyine kino cyigisho urabona ko ari icy'ubwenge narababwiye ariko ngiye narababwiye umuntu wese uziko yakanze hano subscribe kuri iyi channel ya Darius Tech narababwiye azajya abona ibintu atari yabona handi noneho hano kuri favorite harani radio akunze hano kuri search noneho hano twandikamo wenda nka radio dushaka gucuranga igihugu iherereyemo urabona twanditse mu Rwanda bahise batuzanira ama radio menshi imirongo yavugiraho ibiki urabona za Kate Radio Poro Radio radio zose zo mu Rwanda urabibona reba ziri muri Kigali ziri muri Rusizi ziri hehe za Rubavu za guys ndakeka urabibona reba hano iyi ngi ni radio ya Rubavu urayibona singiye amaradio urayabona dore ngaya amaradio kabisa urabona ko harimo amaradio menshi bikanze ukandara kwa karagatima itijya hano muri favorite ijya hano muri favorite rero ni kugira ngo nyine gihe tubona hafu yicurange hari nk'ukuntu nyine ucuranga radio ukumva nyine wagiraho urayicuranga urabona nyine niyo muri Kigali umukono aho motoka zirukuruka banze tegereje wabanusha Radio Rwanda nanone muhungire mwumve none guys urabibona hano urabona ni radio ya Ngoma nayo urabona ndi kuyipringana ko nasanze imiziki guys ni radio nyinshi cyane bino ni Bujumbura urayibora none Radio Rwanda kandi unoze ikinyarwanda reka turangize ikiganiro tubakangurira gukomeza kuboneza ikinyarwanda mukoresha amagambo yabugenewe mu rwego rw'ikeshamvugo mu mvugo ikwiye kandi iboneye uretse mu gusobanura iryo jambo nyine riboneye ntibavuga ibyatsi nka ziraraho bavuga icyariri ntibavuga aho inka zirisha bavuga urwuri turabashimiye sobanukirwa uko wakwirinda nuko wakosora amakosa y'imivugire y'ikinyarwanda guys mwumvishe ibyo nababwiraga mwabyumvise umva karukano nakubwenge kabisa guys nkibutsa gukomeza gukurikirana ama video tugenda dushira hano murabizi ko nta kintu kuva ino channel yatangira muri ama video yamaze kugera nta kintu nabakorera cya fake nyine kiraho ngaho urabona za radio Huye mbega nyine ntushaka no kumva no na radio muri presidence yo muri Amerika nayo uzayumva urabona radio zose izo mu Burusiya izo mu Bushinwa izo mu Buhinde zose hano yishaka unabivamo ukikorera n'ibindi radio no kuvuga urabibona guys kanda subscribe